Yesu wenyine wenyine niwe nzira Yesu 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 amwegere amufashe wamufasha agashobora kuba yagiye umuntu z'icyongereza amwegere amufashe imana iduhane umugisha Yesu zina riryoshe niwe nzira ni Yesu Yesu zina ryoshe kirata gusaba mana we nebyirigiro byacu nebyirato byacu yataza kuwenyegura ku ngoma ntago tuba turuhari uyu munsi ntago turaho turi uyu munsi ariko kubera wenyegura ku ngoma twabashe data kwegera intebe y'ubwiza twabashe kwinjira ahera ahera awamwenda rukingirije ahera bakubaho kubera wenyegura ku ngoma kugira ngo natwe tugire uburenganzira ku masezerano tugira uburenganzira ku mana data twese waturemye akaturema mu ishusho yayo warakoze wa mana we warakoze cyane bugana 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 umutima wanjye vugana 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 umutima wanjye vugana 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 umutima wanjye vugana Vugana, vugana, umutima wanjye. Mami vugana, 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 umutima wanjye. Vugana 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 Chale
Unatoa faraja ambayo mwanadamu awezi kutoa. Aufananishwe na kitu kingine. Aufananishwe na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu awezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu awezi kutoa. Aufananishwe na kitu kingine. Aufananishwe na kitu kingine. Oh, aufa na nijwe na kitu kingine. Aufa na nijwe na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu awezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu awezi kutoa. Aufananishwe na kitu kingine. Aufananishwe. Unatoa, unatoa faraja ambayo mwanadamu unafanya. Keep
Wow.
yesu
uzagira iki Imana iri mu ruhande rwawe irakomeye irakomeye haleluya ubimenye byaba byiza cyane utabizi iri ku ruhande rwawe ntacyo bizagutwara ibisa naho bihagaze ibishinyitse ibimeze uko ubibona ntacyo bizagutwara bizavaho bizatambuka bizayoyoka ntago bizakwica ahubwo bizapfa bizagira gute bizapfa bigusige turabakiriye mwese imana ibahumugisha abo twirirwanye hano imana ihumugisha namwe muje muvuye mu kazi irya no hino mukamuje muri lanshawa hano kurya iby'umwuka imana ibihe iby'umwuka kandi ibahe n'imbaraga z'umubiri mu izina rya Yesu turabakiriye mwese twabakiriye turakiriye n'abadukurikiye ku miyoboro itandukanye twakiriye n'abashitsi niba hari abashitsi bari hagati muri twe nabo bahaguruka tukabakira ku giti cyabo haleluya hari umushitsi uraha muri twe turabana bahangaha twese twikomera amashyi Imana ihe umugisha Azafu mutubere umugisha igihe cyose. Okay, twakiriye umugisha wacu, umushyitsi wacu, Imana imuhe umugisha. Imana iguhe umugisha, ukomeze ubane natwe, urabona Imana, nawe uza hano ngo asubireyo uko yaje ameze. Imana irahindura ubuzima bwawe, ibyo byose bisa naho bihagaze imbere yawe, Imana irabishyira munsi y'ibirenge byawe. Uhabwe umugisha hamwe natwe. Amen. Tugeze mu mwanya mwiza wo gutanga amaturo yacu n'ibya cumi. Kubazanya amafaranga hano hari biseke. Abafite amafaranga kuri telefone zabo dukoresha code ze akanyenyeri 182 akanyenyeri rimwe. Sorry, umutwe wanjye ararusha ariko mumbabare rwose. Mazi cyumweru rubavu ndikubwiriza kwa kabiri ugera ku cyumweru mitanza ntangira ha urabona ko ndananiwe sibyo nimubyiteho haleluya amen akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 0 3 70 80 haleluya amen akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 0 3 70 80 naho ngaho uri bunyuze ituro ryawe hanyuma imana ikagukubira inshuro nyinshi amen tuguha icyubahiro mana abrahamu na isaka na yakobo tugushyize hejuru nanone kuri uyu munsi kuri gicamunsi witeka wakoze mwamusanya amaturo yacu mu biganza byawe data uyeze kandi uyakoreshe ibidasanzwe uyatubure abe menshi uwiteka ubone iyi mitima itanze amafaranga yayo uyikubire inshuro zidasanzwe mu mwuka no mu bifatika uwiteka kandi imana nzima n'abadafite icyo batanga nabo bagire neza kubw'ubuntu bwawe babone icyo batanga mu nzu yawe hahore hamwe mu byo kurya habwe icyubahiro rero mu izina rya Yesu Kristo amen Azafu karibu. Inyuma yawe hari ingabo zishinzwe kukurwanirira Soherejwe emanita kwe merako gendekana inyuma yanjye hari ingabo zishinzwe kurwanirira Soherejwe emanita kwe
kwemera ko gedengana zoherejwe n'Imana itakwe kwemera ko ure inyuma yawe ishimwe cyane Imana yo mwijuru nihabwe icyubahiro Imana wizeye ishirwe hejuru
Mana turagushimiye kugira neza kwawe. Tuguhaye icyubahiro kuko uri kumwe natwe. Tugushimiye kuba muri aya materaniro. Tugushimiye kuba mu buzima bwacu. Tugushimiye kubwa ingabo nyinshi ziri kumwe natwe. Ingabo utwoherereje kugira ngo ziturwanirire. Ingabo utwoherereje kugira ngo ziturinde. Turagushimiye ko tugoswe n'ingabo nyinshi. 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 Hari uburinzi butangaje ku buzima bwacu. Turagushimiye data mwiza. Kubw'aya materaniro ya saa sita. Tuguhaye icyubahiro. Uri Imana yacu. Uri Imana twizeye. Uri Imana twiringira. Uri Imana duhanze amaso. Ubasha gukora cyane ibikomeye. Ubasha gukora cyane ibikomeye. Ibiteye ubwoba mu maso y'abantu. Imana ibasha kubikorera hagati muri twe. Yera ibasha kwigaragaza. Ibasha kwihishura. Tukayibonesha amaso nkuko yagendereye Mose akayibona mu gihuru cyakumuriro. Uwiteka we, natwe tubasha kukubona nkuko Daniyeli yakubonye, akabona intebe yawe, akabona ubwiza bwawe, ngo akabona imisatsi yawe. Natwe tukubone, tukuboneshe amaso yacu nkuko Gideoni yakubonye ntiyagira icyaba. Natwe tukubone uwaje muri iteraniro abone imbaraga zawe, abone ukuboko kwe gutangaje, ukuboko kwe kubohora. Imbaraga z'umuriro zimarukira iteraniro. Imbaraga z'umuriro zimarukira ubuzima bwacu. Imbaraga z'umuriro zitwike ikintu cyose kitavuga Imana, ikintu cyose kidakora n'Imana mu buzima bwacu. Tugihamagarije imbaraga z'umuriro. Umuriro w'Imana umanuke gutwika. Umuriro w'Imana manuke gusenya. Umuriro w'Imana manuke gutwika. Umuriro w'Imana manuke gusenya. Isenya imfatiro za Satani. Gusenya imfatiro z'abasimo. Turasenya imfatiro zose z'umwanzi. Imfatiro zose z'abadayimoni. Turazisenyera kuri iki gicaniro mu izina rya Yesu Kristo. Turasenya ibikoresho bya Satani akoresha ngo arwanye itorero, ngo akoresha ngo arwanye abana b'Imana. Turasenya kubw'imbaraga z'umuriro. Hamagara umuriro nawe, hamagara umuriro nawe, hamagara umuriro. Imbaraga z'umuriro, imbaraga z'umuriro, imbaraga z'umuriro, imbaraga z'umuriro, imbaraga z'umuriro. Ikitavuga Imana cyose turagishyira ku muriro. Ikidakora n'Imana cyose turagishyira ku muriro. Ikiri mu buzima bwawe tudesayide kora. Nikijya ku muriro, nikijya ku muriro, nigisogongera umuriro. Imbuto ya Satani ku buzima bwawe nicomwe n'umuriro. Faya! Hamagara umuriro, hamagara umuriro, hamagara umuriro, hamagara umuriro, hamagara umuriro. Umuriro w'Imana, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana. Eliya yarawuhamagaye. Utwika, utwika ingabo z'umwami. Lesele kotaya. Nawe hamagara umuriro, nawe hamagara umuriro. Hari ingabo zikeneye gusha. Hari ingabo zaguteye. Hari ingabo zateye urugo rwawe. Hari ingabo zateye ubuzima bwawe. Hari ingabo zateye umuhamagaro wawe. Turazishyira ku muriro. Umuriro w'Imana. Duhamagaye umuriro, duhamagaye umuriro, duhamagaye umuriro, duhamagaye umuriro. Mare baba baba basha. Resoko tera mandolaba. Imbaraga z'umuriro, imbaraga z'umuriro nizigusanga muri ibyo biro. Lele bosiniwa. Tukoresha umuriro. Umuriro w'Imana, umuriro w'Imana. Nutwike ibitavuga Imana, ibidakwana n'Imana. Nibishe muri amasaha y'isaa sita. Ibyo baguteze, ibyo bagutongereho. Lesaya. Umuriro, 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 umuriro. Hamagara umuriro, hamagara umuriro, hamagara umuriro,
amagara umuriro utuzo twabapfumu turasha muri amasasita reba baba baba babasha rikose ya baba baba the sini wandarabo lilebo shia umuriro w'imana umuriro w'imana umuriro w'imana umuriro w'imana nunyakanyese nunyakanyese ibintu z'abyimbyoma umuriro w'imana nutwike ibidakwara n'imana Tosini wandarabo senya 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 maraba baba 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 rite seya kotaraba onini foyabo priba marisandarabo mareko toya baba dafugu muriro dafugu muriro dafugu muriro turabagara muriro eri ndanye ndanye yabonye inebe y'imana ngo yakumuriro ngo inziga zayo ngo nibirime by'umuriro ngo kandi imbere yayo ngo hatemba gumuriro uwo muriro uve ku ntebe y'imana nkuko Daniyeli yayibonye intebe y'imana nirekura umuriro umuriro utwika umuriro w'imana uve ku ntebe y'imana Daniyeli 7 ishirwa Daniyeli Yesaya nyuma yo kubona inyamaswa enye ngo yabonye intebe y'imana ifite umuriro umuriro w'imana umuriro w'imana umuriro w'imana umuriro w'imana n'umanuke umuriro w'imana n'umanuke umuriro w'imana n'umanuke umuriro w'imana n'umanuke Le saraba ba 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 ba, lo tete koyaba, le sete ya, payaka yaba, yonzoka, uruchira na yo, pima ndiri umuriro, umuriro w'imana, lutwika inzoka, umwuka w'inzoka, urasha, imbaraga z'abasimu, zirasha, daimoni, irashisoke, katika jeles, umuriro, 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 Iyo nira kubitugu byawe irasha iraturika Roseya baba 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 Iyo minyururu kumaguru yawe irasha iraturika Iyo minyururu kumaboko yawe irasha iraturika Icyo kigofero ku ruhanga rwawe kirasha kirakuvaho umuriro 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 w'Imana umuriro w'Imana umuriro w'Imana Raba baba baba basayaka Lesataka ya baba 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 Rekotoko ya baba baba Eriya yahamagaye umuriro Umuriro utwika igicaniro utwika igitambo utwika igitambo ukamya amazi amazi nakame amazi nakame amazi bateje iwawe amazi bateje mu kazi kawe uwo mwuzuru kame aya mazi akame umuriro ukamya amazi Umuriro ukamya amazi umuriro ukamya amazi umuriro ukamya amazi maraba baba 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 rekotoko ya umuriro w'imana umuriro w'imana ukamya amazi utwika umukungugu retotaya umuriro w'imana ku butaka bwawe ku kibanza cyawe ku ishantiyo yawe ku ishantiyo yawe umuriro w'imana umuriro w'imana umuriro w'imana uwo mukungugu nawo turahuza n'umuriro ubwo butaka turahuza n'umuriro umuriro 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 ku kibanza cyawe umuriro ku butaka bwawe umuriro kuri gakondo yawe umuriro ku mazu yawe hamagara umuriro hamagara umuriro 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 yeah fire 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 Mareba baba inzandiko zikurega turazitwika inzandiko zikurega ibinyoma nizishe nizishe izo zandiko zikurega turazitwika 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 la sote yam ibirego by'ibinyoma turatwika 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 ibyapa bigusabya turatwika Nibisha, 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 aya masaha, turatwika, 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 ibitavuga Imana, ibidakwana n'Imana, ibimenyetso bya Satani, birasha, birasha, ibimenyetso by'abazimu, ku rugo rwawe birasha. Fire, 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 umuriro w'Imana. Umuriro w'Imana umuriro w'Imana umuriro w'Imana
naho dukurikije online akiri imbaraga z'umuriro mu kazi kawe akiri imbaraga z'umuriro muri ayo mahanga akiri imbaraga z'umuriro umuriro visioni umuriro w'Imana umuriro wo kugicanira umuriro wo kugicanira desataka ya baba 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 rakataka ya baba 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 redese ya kota ya mandora baba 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 fire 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 Senya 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 Inebe y'Imana ikurwanirire Inebe y'Imana ikurasire ikurasire Maraka tita iba Inebe y'Imana niyo herezo umuriro niyo herezo umuriro Inebe y'Imana yo herezo umuriro yo herezo umuriro Imbunda zikurasa imyambi ya Satani ituruka turarasayo turarasayo inyuka yo mu mazi Inebe y'Imana irasayo irase mu nyanja Inebe y'Imana irase mu marimbi irase mu mashamba irase kuzimu Inebe y'Imana ni irasayo umuriro uva ku Inebe y'Imana Sando rebos Pela cosini manda Palili manda labo Alla prima andoni fo la cosa Tita i de shaide Umuiro Umira wimana Kuri ci gicaniro Ici gicaniro Ni cyongere cyumuriro Ici gicaniro Ni cyongere cyumuriro Ici gicaniro Ni cyongere cyacira umuriro Ici gicaniro Ni giduke resebutere Yumuriro wimana Umira wimana abinjira ha babahoke abasengera ha batabarwe umuriro kugicaniro ni wake umuriro kugicaniro ni wake mwenyegeze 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 haya baba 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 umuriro kugicaniro ni wake umuriro kugicaniro ni wake umuriro kugicaniro ni wake tosaya utwo tuzu bakubaciyeho utuzu tw'ibyatsi bagusakajeho nidushe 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 utwo dusanga bugari izo ntebe bide basaya izo ntebe totaya turazitwika utwo ducuma bamanitse mu biti turatwika nidushe nidushe mu biti by'imivumo nibishe maraba baba basaya inyobo bagucukuriye yesaya kota hamagara umuriro wirambirwa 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 turi ku rugamba turi ku rugamba turi ku rugamba hamwe na Yesu turi ku rugamba hamwe na Yesu turi ku rugamba hamwe na Yesu cya gitere cya Gideon cya gitere Gideon yabonye cyatanze umuriro kiri kumwe natwe Yesela ko mara baba she saya mene kotaya para baba Sene kotaya mene kotaya iyo migozi turike izo migozi turike iyo migozi turike ibyo bagutongera byose biturike ingufuri ziturike imisumari mu birenge turike fire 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 iyo misumari batongera wimanuka lesaya izo ngufuri batongera gufunga ku imiryango yawe nizi turike ibindi z'ibyuma nimenagurike Uwo muvuma w'umuringa n'icyuma numenagurike Imana igukure hagati y'icyuma n'umuringa ijuru ryawe ngo n'umuringa ngo isi yo ku butaka bwawe ngo n'icyuma umuriro w'Imana nuturitse umuringa numenagura icyuma uwo muvumo turawusenyesha umuriro va mu muvuma w'icyuma va mu muvuma w'umuringa fire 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 Fire! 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 Umuriro, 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 umuriro. Yeah! Bela kosiniwa. Hamagara umuriro. Hamagara umuriro. Nicyo cyakuzanye. Hamagara umuriro. Niyo invitation ufite. Hamagara umuriro. Imbaraga zakuboheye abana. Imbaraga zakuboheye urugo. Imbaraga zaboshye ingendo zawe imbaraga zakuboye ku mushahara umwe imbaraga zakuboheye mu rugo imbaraga zatumye utabona akazi imbaraga zakwitambitse imbere
imaraka za kudindije tuziyamagariye umuriro tuziyamagariye umuriro ibyandi byara kugose byose umura w'Imana usenyurwa ruzitiro senyurwa ruzitiro va mu ruzitiro Imana isenyurwa ruzitiro rw'abadayimoni turasenyurwa ruzitiro umuriro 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 Paris Sansone, la prima anda la co, redesai de co. Allora io ti tavo, itali quella senesa, io ti tavo quella senesa, ora segno il corosittro, rosittro basso c'è, un sema gawe, uffitegna una lingua, i mani come cocca guri in bago, murama segna so, immaginava imana, io lo hai zumurido, famurosittro mi sina adesso. Urugo rugabana rw'abadayimoni rugomba kuvaho rugomba kuvaho ukanya mu mudendeso esa gishura cyubiteka mwami Yesu ari hagati muri twe mwami Yesu ari hagati muri twe mwami Yesu ari hagati muri twe cya gitere kiri kumwe natwe cya gitere kiri kumwe natwe cya gitere kiri kumwe natwe gitara ari kumwe natwe gitara ari kumwe natwe gitara ari kumwe natwe Get that away! Get that away! Get that away! Get that away! Mu gitabo cy'abacamanza umuriro wavuye mu gitare utwika igitambo cya Gideyoni Get that away! Ohereza umuriro Get that away! Ohereza umuriro ku gitambo cyacu Ohereza umuriro Omorera, Nibijya kumuriro nibijya kumuriro ibyapfubye byawe nibisubira kumuriro ibyanze gusha nibisubira kumuriro ndavuga umuriro ndavuga umuriro ndavuga umuriro arebo se yakotereba nibisubira kumuriro nibisubira kumuriro ibisanga ibyapfubye ibisanga ibyapfubye iyo mishinga yapfubye twesubiza kumuriro twesubiza kumuriro ibintu byadindiye imishinga yadindiye ubuzima bwadindiye turabusubiza kumuriro nibusubira kumuriro nibusubira kumuriro umuhamagaro wadindiye nusubira kumuriro nusubira kumuriro nusubira kumuriro nusubira kumuriro ibyadindiye byose nibisubira kumuriro ibyatererewe ibyatinze gusha ibyapfubye nibisubira kumuriro nibisubira kumuriro nibisubira kumuriro senga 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 Senga, senga, senga. Aya niyo mahirwe gusa. Imana yatanze mwisi. Yako. Gusenga. Na mahirwe ya bose. Na mahirwe y'abakomeye n'aboheje. Gusenga. Na mahirwe y'abahombye n'abakene. Na mahirwe y'imfubyi n'abapfakazi. Mureke dusenge. Niwe wari ubutabazi bwacu. Imana yacu isubirisha umuriro. Imana yacu irasubirisha umuriro. Irasubirisha umuriro. Irasubirisha umuriro irasubirisha umuriro iratwika antena z'abazimu iratwika antena z'abadayimoni iratwika ibyo abadayimoni bakurondoreragamo imana isubirisha umuriro imana isubirisha umuriro antena z'abadayimoni zirasha antena z'ikuzimu zirasha esete korebo eresaya mandoleba birasha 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 imitwe y'inkoko irasha birasha birasha Lesato kayaba, redota yaba, mandele kosaya, izinzoka, zichara chari wawe, zachukuru imyobo, zamu misarani, mubyoba byamazi, turamanira umuriro, umuriro, mubyoba byamazi, umisarani, umuriro w'Imana ugerayo, umuriro w'Imana ugerayo, muri konstra, umuriro w'Imana ugerayo, matayaba,
mubitare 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 mu misozi turasenya umuriro umuriro w'Imana ugereyo umuriro w'Imana ugereyo ahantu dosiye yawe iri yose ahantu hari dosiye yawe dusajyayo umuriro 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 alaseya rekata ya baba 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 rekota kaya baba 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 rada ya baba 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 rekosa kata ya baba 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 manoro baba baba babosa birasha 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 sela murawima hallelujah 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 nyega nyega gatoya umve nyega nyega gatoya murawe imana ntujumanikira ubusa bwana sifiwe bwana sifiwe bwana sifiwe bwana sifiwe bwana sifiwe bwana sifiwe cyumweru cyo cyumuriro muri w'Imana ugomba kunyeganyeza isi buri muntu agira isi ye nawe isi yawe igomba kunyeganyezwa n'uyu muriro ibintu byanze gushya ibintu byari byarapfubye birasubira ku muriro hari amadosiye tusubiza ku muriro hari imishinga dusubiza ku muriro wakoresheje imiriro y'abantu birapfuba shyira ku muriro w'Imana shyira ku muriro w'Imana komere imana amashi menshi ngaho bana wayicaye gatoya ufata agatege nanyinywe ku mazi dukomeze noneho nubwo wagenda ukajya kurya ntacyo ubuvuye mu kazi Hallelujah. Hallelujah. Pepe ya Bwana. Mana shima. Mana yacu subirisha umuriro. Tubahaye ikaze mwese mwaje muri Ranshawa, Mana ibahe umugisha. Twihanganire mudusanganye urusaku rwinshi. Ariko hari ibintu byagombaga kujya ku muriro turi mu cyumweru cy'umuriro ugomba gutigisa isi hari ibimenyetso by'umuriro bigomba kugaragara ku isi yacu twamenye ko Imana yacu ari umuriro Daniyeli noneho yarabihuhu yaravuga ngo nabonye Imana nabonye intebe y'Imana ya ku muriro ngo imeze nk'ibirimi by'umuriro ngo kandi ngo inziga zaho ngo nazo zari umuriro ngo imbere yayo ngo hatembaga umuriro Imana ishimwe ngo yari yambaye imyambaro y'imyeru ngo ifite imisatsi myiza ngo y'umweru ngo isa nka shelegi kuwa mbere twaganiriye amagambo y'Imana tugendeye kuri iki gice nyine cya Daniyeli ibice birindwi ku murongo wa 9 n'uwa 10 tuvuga ku iyerekwa rya Daniyeli n'ubu twavugaho gatoya kuko amasaha yagiye ariko ntiyagendeye ubusa aya ntiyagendeye ubusa agiye kuko agomba kugenda kandi natwe hari icyo Imana idukoreye hari icyo Imana ikoze Daniyeli ngo abone umukuru nyiri ibihe byose ngo nkomeza kwitegereza ni Daniyeli 7:9 nkomeza kwitegereza kugeza aho bashyiriyeho intebe z'ubwami ngo haza umukuru nyiri ibihe byose aricara imyambaro ye yareraga nka shelegi ngo kandi umusatsi we ngo wasaga n'ubwoya bw'intama bwera ngo intebe y'ubwami bwe ngo yasaga n'ibirimi by'umuriro ngo kandi inziga zayo zasaga n'umuriro ugurumana ngo imbere ye hatembaga
umuriro urumva ko byose ni umuriro ngo duhumbagiza bakoreraga uduhumbagiza bakoreraga baramukoreraga kandi inzovu inshuro inzovu bari bahagaze imbere ye imanza zirashingwa ibitabo biravumburwa amen ari nahandi twasoma kugira ngo dusoreze rimwe mu bami ba kabiri gatandatu cumi na gatatu ariho duhera baravuga ngo arababwira ati nimugende murebe aho ari ntume abo kumufata baramubwira bati ari Dotani ahera ko yohereza amafarashi n'amagare n'ingabo nyinshi amafarashi n'amagare n'ingabo nyinshi bagenda ijoro ryose bagota umudugudu ntuterwe ubwoba n'ibyakugose nubwo ari byinshi cumi na gatanu ngo maze umugaragu w'umuntu w'imana azindutse kare mu gitondo arasohoka abona ingabo n'amafarashi n'amagare bigose umudugudu ni nk'uko nawe ujya ubyuka ugakubitana n'ibibazo ku muryango umugaragu abwira shebuja ati biracitse databuja turagira dute aramusubiza ati witinya bwira mugenzi wawe ngo witinya mubwire ngo witinya ngo kuko abo turi kumwe ni bangahe ese muri gusoma abo turi kumwe ni bangahe kandi ntangiye kubakeka mwavuye ahandi babasomera bibiliya mujye mwisomera niyaba ari korowani ujye uyisomera abo turi kumwe ni bangahe kuruta abari kumwe nande ni ukuvuga ngo niba ari no muri demokarasi tubarusha amajwi siko bivuze buriya aya maso yawe ujya ufata umunsi umwanya wo kuyingingira uyabwira ati urabona ibintu nk'uko imana ibibona cyangwa n'ibimwe byawe uvugane n'amaso yawe kubera ko ibibazo birabonwa ibisubizo birahishurwa ntushobora gupfa kubona ibisubizo gutyo bigenda ku muhanda ngo bisange kwa rubangura bihagaze ngo ni ibisubizo bisaba ihishurirwa bibiri avuga ngo nuko risa ngo arasenga ati uwiteka ndakwinginze muhumura amaso arebe ngo ni ukuwiteka ahumura amaso yandi y'uwo musore arareba abona iki abona umusozi wuzuye iki n'amagare bimeze bite by'umuriro bigose nde kumera imana amashyi menshi muzambere zoherejwe n'umwanzi hari umuriro wumvishemo bawukulahe mani ishimwe n'abahanuzi ba bari barahamagaye uranga ntabwo ari igikoresho cyabo ni igikoresho imana yaduhaye daniyeli yavuze amagambo ndashaka kugaruka gatoya nsoze yaravuze ngo nkomeza kwitegereza kugeza aho ngo bashyireho intebe z'ubwami ngo haza umukuru nyir'ibihe iri jambo naritinzeho ariko ejo ndi gusenga hari akantu kanciyemo numva ko ntakavuze ntekereza ko ari umwuka wera wari ukamanuye umwuka umukuru w'ibihe ibihe birakomera buriya urugamba umuntu arwanyemo na dayimoni ararunesha ariko iyo umuntu arwana n'ibihe bisaba gutegereza ko ibyo bihe bitambuka yesu ashimwe buriya intambara zose si ngombwa gusa z'imigeri oya ugomba kubanza kumenya icy'iyo ntambara ihatse urarwana satani urarwana n'ibihe urarwana n'abazimu urarwana n'iki kugira ngo udapfushe ubusa amasasu yawe kurwana n'ibihe biravuna umuntu uri mu bihe byo kurwana n'ibihe biramuvuna
ariko imana Daniel yaravuze ngo uyu ni umukuru ibihe ngo mbono umukuru nyiribihe kumera ikiri jambo iri jambo yari garutse n'inshuro nk'eshatu iri jambo nyiribihe nuko imana yaremenye ibihe kandi genzura ibihe kandi ubwayo niyikoresha ibihe irabibwira bikumva imana ifite ubushobozi kubihe kandi imana ijya yimura ibihe ijya ibyegezayo ikegezayo ibihe by'umubabaro ikabyegezayo ikabyimura ikabivana muri uyu mwaka imana ijya ibiterura nk'uterura isahane ikabivanamo ikabishyira hirya kubera ko ni ibifiteho ubushobozi reka mvuga rero aka kantu imana ijya inabasha gukorera mu marembo y'ibihe no mu bikari by'ibihe hari ibintu uba ubona bisa nk'ibitarageza igihe sibyora ntabwo ari byo ubundi yaba ari nka kera nta mu pasiteri umeze nka Pastor Jean Pierre udafite ubwanwa udafite n'imvi utanye wahagararaga imbere y'abantu avuga ati bana banjye yavuga abana banjye bakati nibyo rwose ni muzehe yafite inararibonye ariko imana yakoreye mu bikari by'ibihe iravuga ngo ntabwo nitaye kuri taye yawe mushumba nta nubwo nzategereza igihe cy'imvi ntibizambuza kugusuka amavuta ntibizambuza kugukoresha iby'ubutwari niyo mpamvu hari igihe wibesha ku bantu ubapimira muri sayizi mu bwanwa no mu mvi no mu misatsi kuko hari igihe imana ikorera nabo mu marembo y'ibihe hari ibintu byaje mbere kandi wicaranye nabyo ni ikimenyetso cyerekana ko nubwo umeze nk'utarera ntibyabuze imana kugukoraho nubwo umeze nk'udashyitse ntibyabuze imana gukorana nawe kubera ko mu marembo y'igihe imana ihafite icyicaro wanasifiwe Daniel avuga ngo nyiribihe mbona umugabo mukuru nyiribihe ugenzura ibihe ubasha gukora mbere akabasha gukora nyuma ngo mubatashe ubukwe bw'ikana ngo na Yesu yari aribo ariko haboneka ikibazo kitari muri ajenda y'ijuru Mariya kuko yari azi imbaraga z'umwana we n'umuhungu we harangira aca mu bantu avuga ati we hano hari ibisubizo hano hari igisubizo kuko ibisubizo sinabyinshi yaramubwiye ati mugore tubyendanye mu gite dute igihe cyanjye ntikiragera aramubwira ati uramaze urakorera mu bikari by'ibihe cyaba cyageze cyaba kitaragera nzi kuri nyiribihe ukora no mu bikari by'ibihe tuzakora rekonsiliyasiyo umva imana ikugirira neza hari ibintu abantu batapfa guha agaciro mu maso y'abantu usa nk'udashyitse ariko imana iravuze ngo no mu bikari by'ibihe magira ijambo ntibyamubuje gutanga igisubizo ikana kubera ko ni nyiribihe yagomba gukorera mu bikari by'ibihe Daniel iri jambo nyiribihe ndimo ndakomeza kuritekerezaho nyiribihe imana ibasha gukora no mu marembo y'ibihe no mu bikari by'ibihe igitabo cya Yohana harimo ingero nyinshi ahantu Yesu yagiye korera imbere agakorera n'inyuma muri 11 Yohana 11 kwa Lazaro muzi ko bamutabaje ibintu bikiri ku murongo ibintu bikiri muri ajenda neza umuntu akirwaye bicyumvikana mu rurimi rw'abanyarwanda n'abatuye isi kurwara byari ibintu bisanzwe aranaremba arapfa ntiyaje no ku munsi yapfuyeho ategereza ko ibintu bibanza kugera iyo mu gikari aravuga ati iki kuko uzi impamvu imana ikora mu bwisanzure nta muntu uyizirikira mu bihe no mu masaha
irisanzuye nta buretwe ibamo imana iba mu bwisanzure bwa ni nayo mpamvu nawe uyu munsi iki cyumweru imana igomba kugutabarisha ubwisanzure bwayo ubwisanzure bwayo bugomba kukunamera ubwisanzure bwawe umudendezo w'imana ugomba kukuzana umudendezo wawe hageze ko yarazaravuga ati ndazarasanga ibintu byararenze byarenze igihe baramubwira ati reka da udakora no kugituru utanyeganyeza nibuye umuntu uko nitwawukira mu mudugudu bataguca amande aravuga ati muhumure no mu bikari by'ibihe imana ihafite ijambo igijya ijya mu bikari by'abantu ikagusosohorera mufata ngwino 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 yagiye iriho de bari kwa makire yasanga akana kabaga akana kaho kahoze ibwami bari baragasesigiyo mu bikari imana ikavanayo ikavana ngwino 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 subira ku meza imana igira hani gusosororayo imana igira hani gusosora ayiminsi yagusobetse imana igusosororeyo aha ayibihe byagucometse ayibihe byagusesetse imana igusoreyo ikuvana abantu bagusesetse imana yo mu ijuru ikuvana mu gicu ku bihe by'abantu Lazaro yari yarangije ariko imana yavuga ati ntacyo no mu na nyuma y'ibihe byabo ni mu bikari byanjye mpafite ijambo no kwa Abrahamu yakoreye mu gikari cy'ibihe niyo mpamvu Sara yabyaye ku myaka ijana imyaka ni imibare imbere y'imana nyiribihe vuga ngo nyiribihe uyu ni wa dusenga uyu ni wa mwami wacu uyu ni yo mana dukorera Danieli 2:21 yaravuze ngo iginyuranye ibihe mwikimuka abami mwikimura abandi igira gutya ngo igifata ibihe ikabishyiraho ibindi ikabishyiraho irabicanga ntabwo nzi ibihe biri iwawe ntabwo nzi ibihe biri mu mutima wawe ariko imana ngo igihindura ibihe ntabwo nzi ikiriyo umazemo iminsi ntabwo nzi agahinda gatwikira ubuzima bwawe ariko imana yambwiye ngo igihindura ibihe imana iba mu bwisanzure nta bihe bigufiteho ijambo niba ukorana n'imana nta minsi nta masaha nta bihe bigomba kukugiraho ijambo imana yawe ifite ijambo ku buzima bwawe yego wiraba imyaka ngo witeka we watinze kuntabara ngo ibintu byaragiye ngo iminsi yaragiye dore se uzashingira ryari kuda wanteje abantu hoya imana ifite ijambo ni nyuma y'ibihe kandi izakurura ibihe hari igihe umuntu ajya yireba akaba arameze nk'uwakererewe ahantu akavuga ati ariko mana warankerereje pe waranyerereje nuko nkwihorera waranyerereje ni ukuri kose kandi umuntu yanasenga ukumva afite ishingiro none abatwiganye bagiye ntareba narihe sinari mubinginze sinatangaga icyacumi igaseka ndabyibuka tumaze gukora ubukwe twamaze imyaka itatu tutarabyara ubwo nyirabana biganye na madamu bakajya postinga bakamutema mu baby shower yawe tata we madamu aragenda aravuga ati ibi ni ibiki koko imana yanjye nari nzi ko nzahita mbyara none dore umwaka wa mbere umwaka wa kabiri umwaka wa gatatu akambwira ati ariko se uhajya urasenga ntindasenga rukuru rw'imana none se ko ibihe birimo amasaha imyaka irimo itujyana bwa ati ariko humura reka tuyitegereze imana igira ngo urukinyuzamo ibi dukore igitangaza tuba turasamye tugiye kubyara twitegura kubyara buri byumwe bibiri umwana barapfuye ni karabaye we yewe hari igihe imana ubona imaze imyaka ukabona fiance ukavuga ati imana inkuyeyo mwawe witegura ubukwe nabwo bukaba burapfuye ikagusubiza kuri google gusacinga fiance yo turongera nabwo imana uribuka ko ari imyaka itatu ariko wowe uri mu biki kunteza uyu mugore hari igihe umuntu ameze nk'uwakererewe ibihe byaratinze imana ikagiseka iba mu bwisanzure ntaterabwoba washyira ku mana ngo imana ntigirwe arihahamuka imana
imana na imana iba mu bwisa nabwi imana ngo bwisanzure bwawe nange bundemere ubwisanzure cyo muri yo misi iradushumbusha ibidukubita umwana tuba turabyaye akana kataramera neza dusubiza mundi ku myaka 5 twanganyaga umubare w'abana nababyaye bakigera mu rugo kuko ni nyiri bihe igimenye giyibizanira nakababwi igikora mu bikari by'ibihe igakora no mu marembo y'igihe iyo niyo mana nzakorera yewe ngo iyo niyo mana nzakorera muracyaraho igimenya kubalansa imibare igimenya kwihutisha ibyakererewe no gukura inziga ku magara ku byihutaga kandi ubwo nari ntarabwiriza navugaga aka kantu kuko ejo nari ntegereje aposo ko aza ngo twinjire ndabandika wabansenga buriya mu gihe amasezerano ataraza jya ubusenga none mbaye ngisenga numva aka kantu k'ibihe ko mu gikari no mu irembo ndavuga ntago nakavuze nzakavuga ejo ikibazo iyo utegereje ubukora iki jya ubusenga mu gihe utegereje nanjye masenga mpamporeza mu gusenga nsenze numvira irongoreye numva ijwi rinyongorera waryumva ryari uri kwimyoza bwira mugenzi ngo witinya mubwira ngo witinya witinya baba data we yo nibutse ko uyu mugabo umukuru w'ibihe tuziranye mba numva nezerewe mba numva nsubijwemo imbaraga ejo nababwiye ukuntu imana ikoresha ibimenyetso Gideon yagiranye umwanya na Gideon baganira yamubwira ati urantoranyira ati ndagutoranyije urabizi ko wacu nta kintu kiriyo ati ndabizi urabizi ko ndumuherereza ati nukuri ndabizi kuva kera none untinyutse ute kumpitamo ndi mutoya turakenye ndi muti wacu no mu nzu ya data urantoranya gute tari kwagenze uko imbaraga zingana ko ari njye wugutumye ndi wowe niwo ndabwirwa n'icyo kumvuganye n'Imana kidiyo naravuga tari kwi mugabo ibyo ari byo byose kamema ngiriye n'icyizere naho byapfa yari yarandimye amagatima urya ryo umuntu uvuga n'umuntu ukumva arakuganiriza ukumva ntuzi ko ari umwese kuri ntuzi ko avuga ukuri ari ukavuga ati n'ubwo bitacamo kamema warande waransindagije yumva naho yajeje yumva bikwiriye ishimwe aravuga ati none ntegereza gatoya ngene marayika ngo arategereza ntabwo ari kenshi uzabona muri bibiliya marayika ategereza kubera iki ryari ituro ituro bararitegereza nawe imana yaragutegereje kugeza igihuza wikishije agahiryo ukikerereza ukiyibagirisha itunu ukanga kuza ugasenga rimwe ubundi ukabivamo ndavuga ati ntacyo nzategereza igihe uzazira hari igihe imana igitegereza kugeza igihe uzemerera yesu ashimwe Gideon ajya kuzana itura azana hazana akanyama azana udutsima ashyiraho n'agasosi mareka arambwira ati ngaho shyira aha ngaha tsiki yaramwe ngo nyereka ikimenyetso kimpamiriza ko navuganye n'Imana ati shyira ku gatsima hano kuri iki gitare ashyira ku gitare ngo mareka afate inkoni ngo yohereze impfundo ry'inkoni ngo umuriro uva mu gitare ngo utwika ya sahane udutsima n'utunyama inyama zirabura na marayika arabura Gideon aravuga ati kambayeho mbonye imana mu maso sinapfa duhuje amaso marayika aramubwira ati humura ntacyuba ngo yubake igicaniro bakita Jehova Shalom imana yaratubwiye ngo igiye kudukora ngo na bugingo n'ubu icyo gicaniro kiracyahari igiye kudukoresha ibikorwa birambye ibintu birambye hari ibintu birambye Imana igiye kudukoresha nimo ndaguha incamake zo kwa mbere no kuwa kabiri hari ibintu hari igicaniro ugiye kubakira Imana kandi bazajya bahaza bagihagarara imbere babone mu mateka yawe
kubera ko Gideon yari yasabye ikimenyetso hari igihe Imana idusubirisha ikimenyetso tugira ngo twemere hari n'igihe Imana iza nta kimenyetso kandi ntigira ubwoba wayitwara iki se wayitwara iki bibiravuga ngo umwami w'Imowabu ngo he mu Isiraheli ngo bitume Imana imurakarira ngo maze ngo umwami wa Isiraheli ngo abwire Imana atari ko si aba bantu twitwa Imana yavuga ati ndi kumwe nawe aragenda huruza abami atwara umwami wa Edomu atwara umwami w'Ubuyuda Yoshafati ngo baragenda ari amama atatu gutera umwami w'Imowabu uko Imana yari yabyemeye bagiyeyo ngo bari mu nzira bajya ku rugamba ngo batwaye n'amatungo yabo ngo amatungo ngo yicwa n'inyota ngo babura ahantu bakura amazi mu nzira baravuga ati ibi ni ibikize kandi tujye ku rugamba Imana yavuze yanabyemeye ko tugomba gutsinda umwami w'Imowabu none n'amatungo yacu abuza amazi ngose nta muhanuzi muri iki gihugu ngo amakuru aza gutangwa tangwa ngo menya ko hari umuhanuzi hafi aho ngaho bajya kureba Elisha bagiye kwa Elisha umwami w'Imowabu uyu mwami wa Isiraheli ni umwuzukuru wa Ahabu aramubwira ngo sanga Imana zasona nyoko ariko Elisha arebye asanga yitwaje Yoshafati umwami w'Ubuyuda ariga buriya ntukagende ugendana n'abantu bafite seve nziza ugendana n'abantu batiyanduje hari abantu bazasubizwa kubera wowe kubera izina ryawe gusa urinda izina ryawe ntukifatanye n'ababi izina ryawe uririnda ntukemera ko izina ryawe ritokorwa ubwaryo izina ryawe Yoshafati ryatumye irisagarura umutima bavuga ati abwira umwami Yohana amwe ati yuza kubutitwaje Yoshafati ngo simba nkurebye nirihumenye niko yamubwiye abami bakabije cya gatatu ngo hamagaza umucuranzi w'inanga ngo agicuranga ngo kuboko kwiza kuwiteka ngo kuza kurera isa ngo ubuhanuzi buramanuka arababwira ngo ntimuza kumva imvura ngo ntimuza kubana n'umuyaga ngo ariko ngo amazi ngo aruza ngo mucukura impavu ngo aruza kuzura impavu ngo nta mvura mubona ngo nta kimenyetso cyerekana ko hari amazi azako hari igihe Imana iza igatanga ibimenyetso hari n'igihe Imana ibimenyetso abantu rero muri gushakira Imana ibimenyetso nutakibona ntibivuze ko Imana itavuganye nawe tegereza Imana yagusubirisha umuriro hari igihe itabara nta muriro cyangwa uhari utawubonye none umugaragu wa Elisa ntiyasohotse mu gitondo azindutse agasanga umudugudu wose uzengurutswe n'ingabo z'Abasiriya ngo amagare n'amafarashi n'ingabo nyinshi bibiliya yivuze byinshi aba ari byinshi kuko akubise amaso mu gitondo asohotse mu nzu n'amasafuriya agiye koza ibyombo niko ntekereza ariko uru abagaragu bazinduka kare nyine aba yakoze gahunda y'umunsi avuga ati saa kumi n'imwe n'ebyiri ndabanonyeje koza amasafuriya abantu baza kwakira umuhanuzi nakoze amasuku nanakoropye akiri muri gahunda ze avuga ati kabaye mudugudu wose wazengurutswe nawe hari ibyakugose nawe hari ibyakuzengurutse nawe hari ibyakuzengurutse hari amagambo yakuzengurutse hari ubuzima bubi bukuzengurutse hari kubita hirya no hino ukabura ubutabazi ibumoso ukabura ubutabazi irwamagana akabura ubutabazi burasirazuba akabura ubutabazi abo mwiganye hakabamo ubutabazi abo mwaturanye abo mwakoranye abo mwacuruzanye hakabura ubutabazi akavuga ati noneho ndabona bubuzerekanye muri zayoni muri ranshaho basi nibura saa munani ziraba zigera ndaba nshaka iki gikurikiraho hari ukuntu ajera umunsi we gutyo akavuga ati reka ndaba ndihe hagati ahangaha ndaba ndi kera nigeze kubesha onkere wanjye wandiraga ndi umunyeshuri namubeshe ibintu bikomeye ku ishuri ngiye kubona mbona nguyeho gitumo ku ishuri nigaga muri interine kandi ntiteguye kujya mu kigo ninjya mu kigo noneho dosiye yanjye yose iratigaragara namwerekana iyogosheje nashaka ahantu mba ntekereza igikorwa nza gukora nyuma aravuga ati ntacyo ndagutegereza niyo gosheje n'ahandi avuga ndakambayeho hari igihe umuntu acanga aha kugira ngo abatekereza neza uko aza gupanga ibindi kuko ibya mbere bimaze gupanga ururwo
ngo kibona ngo gisoka avuga ati ngo biracitse niko biriba ngo biracitse aranya subira mu nzu ngo abaza sebuja ati tubigenze nawe yishyiramo tubigenze dute nkaho aza gutanga igitekerezo kiza kubavana mu bibazo tubigenze gute wowe Elisa araseka avuga ati ati mana ati se ubonye izo ngabo gusa uko yategereje ko mubyo avuga yumva ibintu by'umuriro yumva nta bintu by'umuriro avuze ati ntacyo yabonye aravuga ati genda utonde ngiye kugusengera ngo asenge imana ngo mana ndakwinginze uyu mwana ngo uyu musore muhumura amaso imana igira gutya cyama nawe imana ikaguhumura amaso icyama imana ikaduhumura amaso nange kampumura ngo hagira ibintu ndeba neza ahumutse amaso avuga ati awi tinibura kamema ati aba ni abacu se bati ni abacu okay mwarakize abantu murebe ibi bintu njye nireberaga bariya gusa nirebera abo mu bikombe nibo abo ku musozi nibo bacu nibo bacu kuko abari babazengurutse imana nayo yarabazengurutse wagira ngo nta kimana irimo irakora ahubwo yaragikoze ikibazo cy'ikimana n'icy'amaso atabona ahubwo umunsi yahumutse isaha yahumukeho nibwo yabonye iby'imana buri hari iby'imana ikora muri silansi tugahamagara umuriro nkurikije umuriro duhamagaye wumva ngo uza gusanga hano hose hari ibintu by'ibishara by'umuriro iyo n'ubundi bishobora kuba bihari nigeze kuza gusengera umuntu hano hari kwa gatandatu tubura ahantu dusengera umuzamu namwe dusengera musengera turasenga dusenze ndakebuka gutya nkebutse mbona izi ntebe zose munsi yazo harimo ibishara umuriro waka muri izi ntebe zose ndavuga nti izi ntebe zose tuzajya twicaraho menya ko hari umuriro wo ku gicaniro wari uzi ko wicaye hejuru y'umuriro izi ntebe zimeze nk'amasafuriya ari ku maziko mbona umuriro muri izi ntebe zose munsi harimo ibirimo iby'umuriro byaka avuga ni hano hantu hari imana nyamara hari ibimenyetso by'imana byamaze kugera kuri tere hari uburinzi bw'imana buri ku buzima bwa bw'imana yaramubwira ngo ziri ingabo nyinshi ngo zigose Elisa ntiyavuze ngo zibagose yavuze ngo zigose Elisa ni ingabo zisanzwe zigendana nawe zisanzwe zikora nawe ngo zari nyinshi ngo zifite amafarashi ngo yaka umuriro imbaraga zikugosa n'iz'umuriro ugoswa n'imbaraga z'umuriro imana igushyira mu ruzitiro rw'umuriro kandi kuzitiranye igisanga abadayimoni bakuzitiye ntibanze kubegezayo mwese hamwe nabo nabyo ikabashyiraho korotire ati naza kwivangurira abanjye imana ihita izitira imaze kuzitira ijya kuvangura Elisa ukwayo n'ingabo zaje gufata Elisa ukwazo ngo zose zirahuma aravuga ati ngaho atwara umunyago Elisa atwara umunyago we hari ibintu imana itazirukana hari ibintu itazirukana izafata mpiri kuko nta muntu ujya ucika umuriro iyo imana yasubirishije umuriro ugiye kumenya neza umuntu wakurogaga hari ikimenyetso cy'umuriro kigiye kugaragara ku muntu hari umuntu yambwiye ngo muri village umuntu yaramuroze ngo noneho aryamye akangutse yumva umuntu amuhagaze hejuru yari azi ngo arimo ararota abona umugore amubwira amagambo amutongera akangutse asanga wa mugore ari mu nzu aravuga ati noneho njye mvuye mu nzozi ngo bamufashe mu mashati ati mu nzozi wari unshoboye ariko aha ubwo tugiye rayivu ntukincitse avuga ati niba iki aramubwira ati nanjye sinzi ibibaye nshatse gusohoka biranga waruje mu bike nari mu kazi kandi ngo ni umuturanyi we yambaye ubusa buri avuga ati nubwo nteye umwaka ariko ngufashe mpiri hari ibintu imbaraga z'umuriro imana igusubirisha umuriro uburinzi ngo amafarashi yaka umuriro
amafarashi yako umuriro agota urugo rwawe agota abana bawe agota inzu yawe lesari balimano lesai deko buhagurutse buhagurutse gato buhagurutse gato hari ibintu imana igifashe mpiri hari ibintu imana ifashe nta kimenyetso ugiye kumenya ibintu byajyaga bibera mu nzu y'iwa utabizi nimwe uzagira ngo ukubitare n'umuntu wajya guza usohotse bivuga ati bari barabimbwiye singofashe sinkwifatiye hari ibintu imana yari yagwishije kirekire ari imana igiye gushyira hagaragara uzi impamvu no kugira ngo ubone kusenga neza mwami yesu imana y'imbaraga nyinshi imana idusubirisha umuriro kandi kamanura umuriro ku burinzi bwacu utugotesha amafarashi ya ku muriro tugendera mu mutekano w'ijuru turindwa nawe iritorero rugotesha amafarashi ya ku muriro urugo rwanjye rugotesha amafarashi n'abasengero rwawe di buzima bwanjye bugotesha amafarashi ya ku muriro bana banjye bagotesha amafarashi ya ku muriro basumba banjye bagotesha amafarashi ya ku muriro kubera kuri imana idusubirisha umuriro ikaturindisha umuriro ikaduhindura umuriro mu izina rya yesu ikitavuga imana cyatwinjiranye cyose nigihura na wa muriro wawe mu izina rya yesu kristo vuga ngo amen utahane na yesu tuzakomeza ejo nubundi ntaho mugiye n'imana ntaho ijya